Ikaze bakunzi ba Shange TV, ni Cyizere wo mu Birunga ugarutse. Uyu munsi tukaba twabazaniye inkuru ibabaje imaze iminsi icicikana y'abamotari. Ubu koko nk'uyu mumotari koko ntababaje koko? Mbwira ukuntu nzashaka minerivare y'umwana ngo ajye ku ishuri, ndi kuniyo haraka ya koterevasiyo ya fande, ngo imara iminsi 3 ikongeraho 10. Nabuze 10 nzabona vere. Kuki turengana dufite igihugu kandi kigomba kuturengera nk'abanyarwanda? Kwe turi mu gihugu dutanga serivisi ya tagisi moto. Kuki turengana ugasanga ifaranga rirajya mu bandi bakoresheje systeme zabo bazanye ngo systeme muyisobanure. Abo bandi ni bande? Ushaka amafaranga, drone ikuri hejuru irimo yandika amakosa. Systeme barihisha bakakwandikira utazi. Drone iri hejuru irimo iranyandikira amakosa, nta nakoze ndi mu gihugu cyanjye ndi mu kazi. Umuntu ukwihisha akakwandikira. Urumva kwifuriza amahoro. Dufite ibyangombwa ntitwemewe ntabwo kwifuriza amahoro. Kuki turengana tumeze nkaho nta bayobozi dufite kandi tubafite? Mudukorera ubuvugizi turebe ko twarenganura. Ubu buzima ntabwo bubaho. Inshingano z'amakoperative turarengana tuba mu buzima bw'amadeni paka. Hanyuma hari nabo bafungiye amamoto yabo babuze ayo kwishyura. Komeza izifunze zingana iki? Izifunze zo nta nese ndazisura hari hasi kwa muganga nibura ngo namusura. Ni nyinshi nabo barabizi, si bose bazipakira, nibo bazipakira. Ahubwo nje ndibaza abantu bati ngewe njya ngira amatsiko, umuntu wifata agatanga itegeko nka ririya ryo kuyobora abamotari muri iriya systeme, kuko abafite umutima wa kimuntu, abaza ahantu umunyarwanda avuye n'aho ashaka kugera, aba yumva ko twebwe tuzatera imbere gute, tuzazamuka gute, nzava kuri moto nje hejuru gute? Kuki hatabaho ubuvugizi bwenkanya abantu dukora ikimotari twishimye? Kubera iki turengana muri ubu buryo kandi muhari murari muratureba ariko nta kintu mushaka kudukorera? Ako buriya Scovia ndamukunda cyane cyane cyane, nababyumve. Hari ikibazo yabaje umupolisi cyari amakamera bahisha mu bihuru, ngane mwiyumvire. Biriya kamera kaburimbo iri wagira ngo iyi kamera yaje gufata muri uyu muhanda w'igitaka, ariko bayishyize inyuma y'igihuru ku buryo yireba uyidepashe n'uturukiri. Ariko reba hirya hari inzira, uragira ngo ayitereke mu nzira y'abanyamaguru. Afande uratuma mpaguruka. Kuki batayiteretse? Kuki batayiteretse? Ndahagurutse kanware mikoro. Kuki batayiteretse hano aha ku buryo uturukiri yayireba neza bakayishyira inyuma y'agahuru? Ahangaha biterwa n'uburyo umupolisi yarebye igikwiriye, ariko ahangaha niyo yahajya. Icyambere hari icyapa kimubuza kimwemerera kugenda ku muvuduko runaka. Ahubwo wenda vuga icyapa, ariko kamera yo kubihishira hishe irahishe bitewe nuko ubivuga ureba ahangaha. Yenda birashoboka ko uturutse harayibona. Uyu munsi yaba tugiye mu muhanda, afande barazihishe kugeza nubwo mu nteko n'umusenateri ahagurutse akavuga ati ibyo muri sena sinabivugaho, ariko niba uyu munsi ahangaha ireba ahangaha ntabwo wambwira ngo ntigaragara, kuko aho ireba wowe ntabwo ari uturuka muri aka kanya tuvugana, kuko kere kuvuga uti ndonturutse arasinyibona, ariko ahangaha n'ikikubwira ko uturuka aratayibona. Fanda ubwo ari wowe ntabwo wabeshye, ubwo ninjye wibeshye. Ubu si ikintu kigaragara kira kintu. Oya byumvikanye, ubwo ari wowe ntabwo buriya ninjye wibeshye. Nyuma yo kumva amarira y'abamotari birirwa barira mu muhanda, hari icyo polisi yabasubije kandi munyumve. Ngira ngo ahangaha icyambere umuntu akwiriye kwiga no kumva, ese ndubahiriza ibisabwa? Icyo ni kimwe. Cya kabiri, nintabyubahiriza niteguye ingaruka zabyo. Ntabwo abantu dukwiriye kuba dukorera ku jisho, cyo nta marangamutima rigira. Ni ukuvuga rifata amashusho n'ibimenyetso by'icyakozwe ku buryo bishingirwaho hafatwa ibyemezo n'abantu babyumve. Aho wumva drone zikora ni hahandi ubu ngubu hagenwe parikingi z'abamotari, ni hahandi hategura aho bahagarara badashaka guhagarara. Kubera iki bahanga? Icyo wakibabaza afande, umuntu ageze kuri parikingi y'abamotari agasanga iruzuye, agaparika hanze y'umurongo bakase, ariko kuko parikingi yuzuye akihengeka, mbese akihagika hafi aho. Parikingi yuzuye, uwo muntu aparitse nabi. Uyu mumotari uvuga ati ntibyagenze neza, hari uburyo buhari buri hagati ya polisi n'abamotari buborohereza. Ikoranabuhanga ubwaryo nta kibazo, ikibazo ni ukutubahiriza amategeko. Ubundi se ko drone idatekereza, yabwirwa n'iki niba imfoto insiga umugenzi cyangwa mpaparitse? Sibwo bwa mbere abantu bavuze ikibazo cyo kwandikirwa. Uyu munsi haravugwa amadrone, ariko bigeze bavuga mu buryo bwinshi buryo wandikirwa. Za kamera muhisha mu bihuru nazo none se ntimukizihisha se? Usibye ko abantu biyakiriye, ariko muracyazihisha. Ariko se ubundi zero bazitereka he? Ku muhanda. None se imodoka zikanyura he? Apana mu muhanda, nkoresha ijambo ku muhanda. Iyo hatari kuko ziterekwa nkaho Sofiya ihagarara, iyo twise Sofiya. Ese ubundi washyira mu gihuru igafata ifoto? Iriya buri iri urabona ireba hese? Irareba mu muhanda ariko iri mu miyenzi. Umushoferi yabwirwa n'iki ko ihari ntako nta nundi? Kuki batayiteretse hano aha, ku buryo uturuka iriya yireba neza bakayishyira aha? Iyo umuntu aje gukomplaininga cyangwa kuvuga ko ibyo yakorewe bitemewe, asabwa kwandika imeri. Ese koko abamotari bose bagira imeri? KNC hari ikintu yisabiye polisi, kandi mwiyumvire namwe. Badepite iki kintu mukiganireho, amande azajya ajyaho nyuma y'iminsi 30 nka kuri bona revenue bikora. None umva nagashye. Oya, ako ngako rwose umva nakandi bagomba kongeraho. Yes, amande. Noneho tuvuge ayo mande agiyeho kuko warengeje iminsi, ariko iminsi 3. Noneho iyo ugize ibyago, reka mbyite ibyago, oya kamera, ugahura n'abapolisi baguhagarika wenda urenze ka kamodoka, bakaba bati hagarara hariya, arakubwira ngo urahava uyishyuye. Uyishyuye se niba ntayabonye? Reka twumvikane, we are not robots. Turi abantu. Nawe uri mu kuimplementing iryo tegeko, uramutse ari wowe, ari imodoka y'umupolisi yafotowe, kuko ahembwa nawe nkatwe twese, agira itariki yo guhemberwaho. Njye icyo ntekereza rwose bikwiriye kuba iminsi 30, ahubwo yanashaka karenga 10,000 wayirenza iyo minsi 30 urengeje. Ariko iminsi 3 njye ndashaka mushyire mu nyurabwenge iminsi 3, 3 days. Hari ibintu bimwe reka tugomba mbere hari uko byari bimeze wenda, ariko tujye muri reality mes amis. Amakosa yo umuntu ahariho, ni no mpamvu hariho n'inzego nyubahiriza tegeko. Umuntu byanze bikunze udakora ni udakosa. Hisi niba utwaye ikinyabiziga rwose nibyo ushobora kuzakora amakosa mu muhanda cyane, sibyo? Namwe bamotari tubagarukeho, tuba twabavugiye ahantu hose twabihagejeje. Ikintu mbasaba ni kimwe cyonyine, mugire ikinyabupfura mu muhanda, kandi ikindi isuku, byose noneho birakemuka.